Urumva me, ibi bintu rero ikintu wanyishyuranye ntabwo wamfana nkureba. None se wa muntu mubwinde turajya kumureba ajya? Reka sha. Oye, noneho wicaye hano mu rugo. Mbwira. Agacupa kamwe niriwe nywa ntabwo kamaze inywa, ariko sinabyaye umukobwa. Sinabyaye umukobwa. Buriya Nyabyenda ko yatubwiye ko agira akabari muri izi karitsiye. Hirya aha ngaha gatoya. Impano. Urahazi. Buriya umuntu agiye kwiyongeza utundi nk'10, ubundi akarawundi kamwe ntabwo kaba Nta gahari. kintu katumarira. Kanteye inyota wallahi, njye sinkubeshye. None bivuge ngo ugiye kugwatiriza umukobwa wawe unywa inzoga? Safite umuhungu se? Yaramufise. Tugomba kumunyweraho sana ahubwo wowe rero. Ndagira gatoya tugende, nta kintu bitwaye. Bari abakinga tubakope inzoga, tubakope bombo, amabiswi, abantu b'abagabo bibananira kubishyura. Ntudukubitwe n'inkuba saa 9 z'ijoro ikabanika ku gasi, ntabwo tuba twabonye ko bazatwishyura. Ariko reba abana barinze babirukana ku mashuri hejuru aba ari abajinga. Uzi ko umukobwa utari kuzaba ubanza yaranashaje shesha, ubu ngubu nta nubwo yana. Dore singaba ari. Yego we, uzi ko ari bo koko. Buriya rero urabona wowe wambaye nk'abafande kandi basinzi batinya abafande. Banasinze buriya, turabafatirana neza. Tugiye Basi. kugenda buri kantu kose tugatwara. Oya, ntabwo ari ugutwara sha, ni ukwitiza n'undi tuzabasubiza. Turabibona. Nyine muri ya gahunda nyine. Bazadusuzugura. Hagarara aho ngaho se sha. Amafaranga yacu murayashaka ntabwo muyashaka. Amafaranga waba wumva ko ubona kwishyura. Kanzana imbeba mu menyo we mushinga. Ngende kwinywera uraza. Kangwe nsohoke we mushinga. Mujye mwishyura. Muvandi wanditse. Ndetse mbanze barebe inzoga yanjye ndabibaha. Afande, akira dufashe. Mujye mutwishyura. Mutwishyure. Hasi mwakwihanganye. Ihangane. Ihangane. Twishyura. Ariko reba abagabo baratwishyura ngewe ko. Oya, oya sha, muratwishyura rwose. Oya, muratwishyura. Reka. Oya, muratwishyura sha. Bihorere dutware ibi. Muratwishyura. Bihorere dutware ibi ngibi, birahagije. Aho mwahereye sha. Ibi birahagije. Bizatwishyura, ariko nanjye reka Buriya tunagemo. ntibazongera, babonye isomo n'undi munsi. Abashenzi urabona ngo baratugira nk'ibigoryi sha. Sha. Kangure mama wa gitenge bamugura ku munsi w'ubukwe gahambwe.